So Taba, ni gute umuntu utikunda abigaragaza mu mibereho ye ya buri munsi? Nigeze kwikomoza ariko ndongera mbivuge ko umuntu utikunda aba yumva abereyeho abandi watibereye, ugasanga ari kugendera kuri opinion z'abandi bantu, we adashaka kugendera kuko we yiyumva cyangwa ibimunyuze we nkawe ubwe. Hello, muraho neza umuryango mugari wa The Javi Space. Ndizera ko mumeze neza kandi n'abatameze neza namwe ndagira ngo mbibutse ko nta bihe bihoraho. Uyu munsi birashoboka ko utameze neza ariko ejo bikagenda neza cyane kurushaho. So uyu munsi rero tugiye kuganira ku ngingo ifite ikintu ivuze ku buzima bwacu bwa buri munsi. Gusa uyu munsi murabona ko ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umushyitsi mwiza murabona. Reka dutangire rero twibwira hanyuma dukomeze twibwira abadukurikiranye. Murakoze cyane kunyakira kuri The Javi Space. Amazina yanjye ni Mugabekazi Tabasam. Ibura Tabasam bisobanura iki? Bisobanura kumwenyura, ni sourire. Okay. Urasa neza by the way. Merci beaucoup. So uyu munsi rero ikintu tugiye kuganiraho tugiye kurebera hamwe ese kwikunda kwiza nuko ese birashoboka ko wakwitaho utabaye umwirasi. So Taba, iyo numvishe kwikunda bivuze iki kuri wowe, bifata gute kwikunda? Iyo bavuze kwikunda hari abantu benshi babyitiranya no kwiyitaho, ariko kwikunda burya si ukwiyitaho ibi tureba inyuma. Kwikunda bitangirira muri wowe indani, bitangirira muri wowe indani ukumva ko hari icyo ushoboye, atari uguhora muri wa mwijima w'abantu bakubwira ngo ntiwakora iki, ntiwagera aha, wowe ukavuga ati nyamara ndashoboye kandi birashoboka ko nakora iki kintu kigakunda, bitewe wenda nuko ngaragara se inyuma, imitekerereze yanjye se, ugasanga bamwe bari kuvuga ati uriya muntu naho yagera atekereza kuriya cyangwa se kuriya, nyamara wowe ubwawe birashoboka ko wakikunda, birashoboka ko watera imbere, birashoboka ko wakigira muri wowe wihereye muri wowe ubwawe. Kwikunda mbese ni ukubanza ugakunda wowe ubwawe, ugakunda uriwe, ukumva ko uri umuntu w'agaciro, atari kubanza kureba ibyo abandi bavuga, ibyo bakwita, ibyo bakuvuga, wowe ubwawe ukabanza kumva ko uri umuntu w'agaciro. So hari abantu bamwe bari bavuga ngo kwikunda, ngo ugasanga babyitiranyije n'ubwirasi. Ese donc ni gute umuntu yakwikunda kandi nanone atabaye umwirasi, atishyize hejuru? Kwikunda kwiza. Murakoze cyane. Kwikunda kwiza burya iyo wikunda bya nyabyo bigufasha no gukunda abandi. Burya ntibibaho ko watanga icyo udafite. Ubanza kumva ko wowe ubwawe ese ngira ubundi ndikunze, mfite urukundo rwo gutanga. Numara kumva ko nawe ubwawe wikunda, bizagufasha gukunda mugenzi wawe, bizagufasha kwiyitaho, bino bigaragarira inyuma abantu, uriya muntu arasa neza, bityo aranikunda. Kwikunda bifite ahantu bihuriye no kwambara neza, gusa neza, hari ahantu byaba bihuriye? Iyo urebye usanga abantu tubyitiranya, kubera ko ushobora kuba niyitaho bigaragara inyuma, ariko muri njye narashize, mfite ibikomere, mfite insecurities zimbuza no kuba nakisanzura mu bantu. Rero ntabwo nshobora kubihuza no kwiyitaho kw'inyuma, kubera kwambara neza mbese no kwiyitaho. Ariko hari ukwikunda bihereye muri wowe, ukagira elegance iri hejuru. Ese ubundi wamugani kwikunda ni ikihe kintu ushaka kuvuga bifasha umuntu uri kutureba atikunda akavuga ati mu by'ukuri ndamutse nikunze? Ni ikihe kintu bifasha umuntu kwikunda? Iyo umuntu atikunda bimutera guhora yigunze. Buriya ushobora guhura n'umuntu ukabona ni wa muntu useka pe, ariko realite iyo yicaye ari wenyine aba yigunze.
ugasanga aratinya ngo runaka azambona ati kandi icyo nicyo cyica abantu cyane. ese weho wigeze ubibamo muri iyo situation ngo uvuge ngo mbayemo muri ubu buryo ntikunda ariko nyuma ukaza kwikunda? niye experience wadusagize? Nigeze mu myaka yashize ntaricara ngo nibwize ukuri, nahoraga mpari ku bw'abandi. Uwagize ibirori ndiyo, wagize ibyago yego ni byiza ko gutabarana, ariko burya iyo utakira za energy utanga ngo nawe zikugarukira, ugasanga ni wowe uhari ku bw'abandi ariko wowe iyo ubakeneye ntubabona. Icyo gihe ibyo bintu byambagaho cyane, njye nakenera abantu nkababura, nkavuga ni se ibi bintu biterwa n'iki? Nkavuga ubu ntibyashoboka ko ntikunda nkaba nkunda abandi bantu kuruta uko nikunda. Yes. Ndicara njye ubwanjye ndavuga ati reka niyambure ubushwambagara nibwize ukuri umutima wanjye, njye n'umutima wanjye tubwizanye ukuri. Ese hari igihe ukorera ibintu aba ni byiza, ariko bakavuga ati aribonekeza abagira ari ibyo rero. Hari abantu bafata kwikunda bakabyitiranya no kwibata no kwishyira hejuru, nyamara ugasanga wariyibagiwe, wakererewe gukora ibyawe, ugasanga wowe uhuye n'ikibazo runaka, ugasanga uri umwe wenyine. Ndavuga nti ko nisanga ndi umwe ndi mu bibazo kubera iki? Ndavuga nti ubu ni njyewe ubwanjye ngomba kwishyiramo ko ni njye ubwanjye ngomba kwishyiramo ko nkwiye kwikunda. Yego. Nkagomba kwikunda bwa mbere bwa kabiri inshuro igihumbi. Mbese ukavuga ngo mu bantu kuri iyi si ugomba gukunda, nawe ugomba kwishyiramo nimero ya mbere. Kuri nimero ya mbere yego, nakubwiye ko utashobora gukunda undi muntu utabanje kwikunda. Yego. Kuko muri icyo gihe natekerezaga ngo ese nimba nintakora ibyo bashaka ndababura. Ariko bo ubwabo ntabwo bari gutekereza ko nanjye bambura. Kumbura kwabo nta gihombo baba bafite, ariko njye kubabura kwabo naba mfite igihombo. Ndicara ndavuga ati ibi bintu ntabwo bikwiye, nkwiye kwikunda, nkwiye kwiyitaho. Ewana ushaka azavuga ko nahindutse ariko nikunde, njya mu bintu nanjye bima energy bingarukira, bima bya bintu natanze. Yego. Aho ngaho niho navuze ati enough is enough. Yego. Nkwiye kwikunda. Ngayo nguko. Yego. Ese kwikunda ni ikihe kintu byakongereye ushaka kuvuga ngo byafasha umuntu? Urakoze. Byamyongereye agaciro. Yego. Byatumye mba umuntu w'agaciro. Yego. Byatumye wiyongerera confidence, self confidence. Byatumye ntamenyerwa. Yego. Kubona umuntu from nowhere araguhamagaye ndagushaka. Hari ibindi bikorwa byanjye ndimo. Narabigerageje gake gake mbona birakunze. Ubu ndi umuntu wikunda kugera nubwo mfata umwanya wanjye njyenyine nkajya ahantu. Hari ibintu bakunze kwita ngo solo date. Ese urakwikunda? Kwikunda bifite ahantu bihuriye no kwambara neza, gusa neza, hari ahantu byaba bihuriye? Iyo urebye usanga abantu tubyitiranya, kubera ko nshobora kuba niyitaho bigaragara inyuma, ariko muri njye narashize. Mfite ibikomere, mfite insecurities zimbuza no kuba nakisanzura mu bantu. Rero ntabwo nshobora kubihuza no kwiyitaho kwinyuma, kubera kwambara neza mbese no kwiyitaho. Ariko hari ukwikunda bihereye muri wowe, ukagira elegance iri hejuru. Ese bundi wamugani kwikunda ni ikihe kintu ushaka kuvuga bifasha umuntu uri kutureba atikunda akavuga ati mu by'ukuri ndamutse nikunze? Ni ikihe kintu bifasha umuntu kwikunda? Iyo umuntu atikunda bimutera guhora yigunze. Buriya ushobora guhura n'umuntu ukabona ni wa muntu useka pe, ariko realite iyo yicaye ari wenyine aba yigunze.
ugasanga aratinya ngo runaka azambona ati kandi icyo nicyo cyica abantu cyane. ese weho wigeze ubibamo muri iyo situation ngo uvuge ngo mbayemo muri ubu buryo ntikunda ariko nyuma ukaza kwikunda? niye experience wadusangiza? nigeze mu myaka yashize ntaricara ngo nibwize ukuri, nahoraga mpari ku bw'abandi. Uwagize ibirori ndiyo, uwagize ibyago yego ni byiza gutabarana, ariko burya iyo utakira za energy utanga ngo nawe zikugarukira, ugasanga ni wowe uhari ku bw'abandi ariko wowe iyo ubakeneye ntubabona. icyo gihe ibyo bintu byambagaho cyane, njye nakenera abantu nkababura, nkavuga ni se ibi bintu biterwa n'iki? nkavuga ubu ntibyashoboka ko ntikunda nkaba nkunda abandi bantu kuruta uko nikunda. yes. ndicara njye ubwanjye ndavuga ati reka niyambure ubushwambagara nibwize ukuri umutima wanjye, njye n'umutima wanjye tubwizanye ukuri. mpise hari igihe ukorera ibintu aba ni byiza, ariko bakavuga ati aribonekeza abagira ari ibyo rero. hari abantu bafata kwikunda bakabyitiranya no kwishyira hejuru, nyamara ugasanga wariyibagiwe, wakererewe gukora ibyawe, ugasanga wowe uhuye n'ikibazo runaka, ugasanga uri umwe wenyine. ndavuga nti ko nisanga ndi umwe ndi mu bibazo kubera iki? ndavuga nti ubu ni njyewe ubwanjye ngomba kwishyiramo ko ni njye ubwanjye ngomba kwishyiramo ko nkwiye kwikunda. yego. nkagomba kwikunda bwa mbere bwa kabiri inshuro igihumbi. mbese ukavuga ngo mu bantu kuri iyi si ugomba gukunda nawe ugomba kwishyiramo nimero ya mbere. kuri nimero ya mbere yego. nakubwiye ko utashobora gukunda undi muntu utabanje kwikunda. yego. kuko muri icyo gihe natekerezaga ngo ese nintakora ibyo bashaka ndababura. ariko bo ubwabo ntabwo bari gutekereza ko nanjye bambura. kumbura kwabo nta gihombo baba bafite, ariko njye kubabura kwabo naba mfite igihombo. ndicara ndavuga ati ibi bintu ntabwo bikwiye, nkwiye kwikunda, nkwiye kwiyitaho. ewana ushaka azavuga ko nahindutse, ariko nikunde. njya mu bintu nanjye bima energy, bingarukira, bima bya bintu natanze. yego. aho ngaho niho navuze ati enough is enough. yego. nkwiye kwikunda. ngayo nguko. yego. ese kwikunda ni ikihe kintu byakongereye ushaka kuvuga ngo byafasha umuntu? urakoze. byamyongereye agaciro. yego. byatumye mba umuntu w'agaciro. yego. byatumye wiyongerera confidence, self confidence. byatumye ntamenyerwa. yego. kubona umuntu from nowhere yaraguhamagaye ndagushaka. hari ibindi bikorwa byanjye ndimo. narabigerageje gake gake mbona birakunze. ubu ndi umuntu wikunda kugera n'ubwo mfata umwanya wanjye njyenyine nkajya ahantu. hari ibintu bakunze kwita ngo solo date. nkagenda nkicara ahantu hatuje, nkumva umuyaga, nka refreshing mind, nkikunda, nkavuga ati wow, ibintu nibyo nari narabuze. This is self love. hano turi kuvuga kuri self love itari selfish. kwikunda kwiza, uburyo wakwikunda neza. murumva ko rero bitangirira muri wowe indani, kubanza ukamenya uwo uri we, ukavuga uti se ndinde, ukabanza ukamenya uwo uri we, kumva ko uri umuntu w'agaciro, hanyuma nyine bikagenda bituma wisobanukirwa, bikaguha self respect, ukagira ukikunda, ukumva ko uri umuntu w'agaciro. yes. n'abantu nabo nyine bakagenda babona ko koko ka gaciro gakwiye, kuko wabanje kuba wowe, ukaba umuntu wumva ko wifitiye icyizere, ukaba wowe. so Taba, ni gute umuntu
utikunda abigaragaza mu mibereho ye ya buri munsi? Ni gute umuntu ashobora kumenya ko atikunda? Ni gute abigaragaza mu mibereho ye ya buri munsi? nigeze kubikomoza ariko ndongera mbivuge ko umuntu utikunda aba yumva abereyeho abandi batibereye, ugasanga ari kugendera kuri opinion z'abandi bantu, we adashaka kugendera kuko we yiyumva cyangwa ibimunyuze we nkawe ubwe. ugasanga niba yikundira wenda kwambara amajipo, ugasanga runaka aramubwira ati ibyo bintu ntabwo bikubera, yego. ugasanga nibyo agenderaho, ngo runaka yarambwiye ngo iyo nambaye gutya nibwo mba mberewe. nkande mu buzima bwawe ukeneye wowe kugira ngo ubeho. ibitekerezo by'abandi ubifata nk'aho wabuze icyo ukora, nko kubura icyo ukora. opinion yawe iza ku mwanya wa mbere mu bintu byose. Kumenya ibikubereye, gukora ibyawe utabereyeho abandi, kwiberaho mbese utabereyeho, ukiberaho, ugafata mirwaro ukavuga ati se kuko ndikunda bihagije, we uti se kuko ndi mu bifu byose ashobora kwambara ijipo, kagati ntibikwiye ko undi muntu agomba kumfatira umwanzuro ku buzima bwanjye. nkwiye kumva ko ndi njyewe, nkwiye kwambara ibiri comfortable kuri njyewe, ukumva ko nyine nta wundi muntu muri ubu buzima usa nkawe, ni wowe ubwawe. yego. ibyo bizagufasha kwigirira icyizere, yego, kutitinya, kugira confidence mu bintu byose. bizagukingurira amarembo ayo watekerezaga nayo utatekerezaga. bizagufasha kugera kuri pe. kwikunda ni akamaro mu buzima. tugira ngo tunanyomoze, kwikunda ntabwo ari ukwirata, si ukwishyira hejuru, ni ukuba wowe, sibyo? en fait ni ukuba wowe ukikunda ariko ukiyubaha ariko wubaha n'abandi. hari abantu babifata nko kwirata, ugasanga umuntu wikunda arirata. ni ukwikunda ariko kandi ukiyubaha ariko wubaha na bagenzi bawe. yego. so Taba, wakoze cyane rero ku bitekerezo byiza. murumva ko kwikunda ni ibintu byiza, ni umusingi wo kubaho neza mu buzima bwawe, ni umusingi w'iterambere wo kubaho neza ubuzima bwiza. so mwakoze cyane gukurikirana iki kiganiro rero. wibuke gukora subscribe niba kandi wabikunze, like, hanyuma usangize n'inshuti zawe. mwakoze cyane. bye bye.